Umuntu uri mu kazi mwamubonye? Dore yewe, uzi ko ari wa muturanyi wacu wakugize kure. Ibi ni ikira. Nkwice. Uratabara inkuru. Nkwice. Ngo duturanye Nkwice. n'abantu, uzi ko baramuvuze Ndagufite kugira ubu ngubu ngo ndi kumwe nawe. koko nibyo. Ntajya kibatwaye, ndamubwira. Icyo gukora ni iki rero? Ko Icyo gukorwa, wamaze kumubona uyu muntu, ntimujye guhita mumubwira ibyanyu byose, kuko ubona nawe arabizi ko. Hagarara gutya turebe, zamura akaguru kamwe gutya turebe. Ibintu nakamuzamuje hanze. Yabikoze? Eh, Ndakaraga kagira mu turebe. icupa biba bitewe. Yampaye, afite agategesha umuhungu wanjye rwose, yicarire. Ubundi Mfasha, mfasha, uyu mfasha. mugabo ni urabona ukuntu ayatanga nahagurutse. Harimo 500,000. Oya se. Yose se? Ni yose. Ku buryo ubu nta kintu koko ntangire gusabiriza bya bindi, ubu koko nta kuntu ndi buze kugenda. N'akadorari se? Ngaho. Nabo kariho. Ngaho da, ako kadorari nitwe tukajyana. Kariho. Urakoze cyane. Nyuma yo kuva mu icupa, muri aho? Turi aho. Amakuru yawe? Ni meza. Uyu mwana amaze imyaka myinshi ari mu icupa, yavuyemo mureba. Reka mbanze nsuhuze cyane abakunzi mwese ba Five Guys TV, nizere ko mumeze fresh. Njye nitwa Junior, sinjya muri migozi mpambira ikindi kuba kumushwi simuheza agace, amaze kubimenyera mwese 100%. Hanyuma make sure ko wakoze subscribe kuri uyu muryango mugari, nawe uze utwinjiremo. Hanyuma uyu mwana rero, uyu mwana uretse ko muri na barebare reka mbanze nsuhuze bano bantu, ariko ibyo nabanje mwabyumvise, mwabonye na video nari ndi kuvuga. Uyu mwana yari amaze imyaka myinshi cyane baramufashe. Ibaze kugufata uri umuntu ungana nk'uko ungana wowe udukurikiye, bakagushyira mu icupa. Tugiye kuganira na bano bantu. Video mwarayibonye, tuza hano ku mugabo bita Mbungiramihigo. Kameramani nabereka ahantu uwo mugabo atuye, abakorera igikorwa cyo gufata uyu mwana akamuvana muri iryo cupa abagizi ba nabi bari baramushyizemo, mbese baramuhaye bwa burwayi bwagombaga no kumuhitana. Ariko nyuma y'uko birangiye, abagabo navuze nti reka ntange part 2, mujya muzimbaza. Muri aho? Turi aho. Umeze ute? Meze neza. Witwa nde harya? Nitwa Silas Nkurikijuru. Ukurikije ijuru? Eh. Iri ngiri? Eh. Ukurikije ijuru, ubwo uri guca hehera nawe? Twibutse amazina. Byayingabo Aimable. Ko ndi gutinya kukwegera. Mbyayingabo Aimable. Eh. Umeze ute rero? Ndaho, narakiza. Reka nkubwire, tujye kubanza kubaza uyu mwana ubuzima bwo mu icupa. Mushyireho kamera fresh, tubwire ubuzima bwo mu icupa. Ntago nari mbizi. Eh. Oya se. Ntago nari mbizi, babimbwiye ngeze mu rugo kuba ngo bari baranshize mu icupa. Oya se, nta buzima bwo mu icupa ubuzima indani baramugize nk'amazi cyangwa iki? Ubuzima bwo mu icupa ntabwo uzi ukuntu bumeze kandi warahozemo? Ntago nabimenye. Eh. Ntago nari ndwaye. Wari urwaye? Eh. Hanyuma ubu umeze ute aka kanya? Ubu narakize, meze neza. Umeze neza? Eh. Ntabwo yagira gutyo ukabona arashaka kwinjira nko mu isafuriya cyangwa? Oya, yarakize, nta kibazo. Nje gushimira kuko muganga yarambwiye nzamuzane nje gushimira, ampe n'undi muti wa nyuma wo kumukingira uwo mugome nyine atazongera kumumenyera ngo amukinishe. Byinshi turabimenya tumaze kwinjira mu rugo rw'uyu mugabo wafashe umwana akamukura mu icupa akavamo, akamuzana hanze hano ku isi. Njya numva abantu bavuye nko mu ibohero, Abarundi niko mubivuga, ngo ntabwo baba bari ku isi. Uyu nawe ubanza atari ari ku isi. So rero ubwo tugiye kureba uyu mugabo. Mwibuke iyi video irangira nababwiye ko mbemereye part 2 kuzabereka uko uyu mwana byagenze, se koko yarakize. Nabajije muganga: se uyu muntu mu icupa avuyemo birarangiye arakize? Muganga ati ntagakize, ariko murampa iminsi. Nyuma y'iminsi myinshi rero twashatse gukora part 2. Nkimara kumenya ko umwana ameze fresh, nahise mvuga nti reka mbyereke Abanyarwanda. Urumva umeze neza? Meze neza cyane. Umeze neza? Meze neza. Mu icupa ntabwo wanyeganyegaga? Gerageza kunyeganyega turebe. Wagira gutya? Nabikora. N'ukuboko ukakuzamura? Nakuzamura. Umuntu ntabwo akiri mu icupa di. So ni byiza cyane, birashimishije. Tutari twinjira cyangwa se tutari twakomanga kuri uyu mugabo, wowe uriyumva gute ubu nonaha? Njye ndumva nishimye kuba umwana wanje yaratawe atajya agakira, ko naravuje ahantu hose byananiranye. Ariko baza kundangira hano ko umuvuzi avura neza nta kibazo. None nkaba narinze kumwereka umuhungu we yavuye, nkamukingire uwo muti wasigaye wa nyuma. Ubwo hari n'akantu nari nazanye, ariko ndakamuha nako kwishimye. Iyi videwo igomba kuba ifite iminota itarenga 10. Cameraman, ubyibuke uhita ukatinga. Icyo ngiye gukora, ngiye kubaza utubazo nka tungahe muganga uko yabigenje rwose, Turebe n'uburyo ki uyu mugabo yaje yiteguye agashimira uwo mugabo duhari, ubundi dusoreze aho ngaho. Reka tukomangire uyu mugabo. Nzaba nta kibazo. Ibyo nari ndimo mvuga nti dusatire urugo rw'uyu muvandimwe witwa Mbungiramihigo, niko yari yatubwiye ngo niko yitwa. Ubushize twari twakomanze tuvuga tuti turebe niba navuze nti part 2 ni ngombwa uko byagenda kose. Muraho bimeze bite se? Neza. Suhuza nukungwamo, umeze ute se? Neza. Yego. Umusaza arimo se? Mm. Arimo? Yego. Okay, mutugezeho nyine tumurebe. Ya, nibyo ndimo mvuga mu kanya nti uko byagenda kose uyu mugabo nawe ngomba kugira ibibazo mubaza runaka. Ni umuganga, ntari byo byo kubeshya. Ni umuganga, nawe nzajya murangira abandi bantu barwaye. By the way, abantu ni abagome, mubyibuke hanze aha ngaha. Yewe, ubu ngubu kwizera abantu narabiretse. Bari bankoreye nta byari bimeze neza, ariko umugabo ndi kubona yabikemuye kabisa. Kwizera abantu ugiye narabiretse, nsigaye nizera abantu bake, nabwo simbizera 100%. Nasanze ari hatari mwa bantu. Oya, ariko ngiye kwemera ubu, nemeye. Twaje turi guterura, kubona ko ari kwigenza, ntako bisa. Byambereye ubwo se si ugukomanga naho? Yego, amakuru ni meza. Kugira ngo ntituhageze nyakubahwa. Muri aho. Wa muhungu wa muhungu. Wa muhungu wawe. Ni umuhungu ubwo yabaye iwawe. Urakomeye. Umeze neza. Nimeze neza. Ahubwo uvuga ngo aravuga. Niko. Urundi kuvuga? Ntabwo ugisimba uruhu kwa kundi. Oya. Aravuga. Bimeze bite se? Sawa, musanze ko ndi mu kazi hano. Urabona ndiho mvura. Ntabwo umuntu yageramo se? Nta kibazo, ntabwo duheza abantu mwinjira, nta kibazo. Ariko mu buryo bwa kinyamwuga batubwira ko hariho amashusho. Nta kibazo, nabo nta batinya amashusho. Oya, ntibayatinya. Muraho yemwe. Turimo turafata amafoto rwose, numva ariko niba bitabangamiye rwose. Ntabwo babangamiye. Muri aho. Ni karibu, nta kibazo, mwicare. Karibu umuhungu wanjye. Abaye iwawe tayari. Abaye wanjye. Amakuru yanyu mumeze mute? Amakuru ni meza. Ariko baje kugenda neza? Ari kugenda n'intoki zose. Ha handi haragororotse neza. Zaragororotse. Ubu wakina umupira? Nibyo? Ntabwo ngara wayihamya. Uyu yakina na basket muremure. Areshya na se. Ukubareba urarabye rwose. Bo ndi kuvura uyu murwayi, nawe ararwaye ameze nabi. Ndi kumurwanaho, uyu nawe namaze iminsi ndi kumuvurira mu rugo iwabo. Ni ukuvuga ngo yarafashwe amara iminsi, ariko nawe nabibasobanurire. Reka nze mbanze muhate ibibazo. Muraho neza. Yego. Kamera nta kintu igutwaye. Abantu bari kukubona isi yose. Nta kibazo. Nta kibazo. Witwa nde rero? Nitwa Murekatete Jeannette. Jeannette. Jeannette, umeze neza? Meze neza nubwo mfite umurwayi bwose, ariko nizeye ko azakira ageze kwa muganga. Yego. Muraho namwe. Umugabo hari ukuntu ashobora kuba yamushyizemo nk'imiti wamwegera nawe igahita ikujyaho. Okay. Yaravuze ngo udusobanurire uko bimeze. Ubundi uyu murwayi amaze amezi 4. Yego. Twaravuje birananirana. Yego. No mu Kinyarwanda hose twagiyeyo biba ngombwa ko baduhuza n'uyu muganga kuri telefone. Yego. Ubwo bamaze kuduza kuri telefone atubwira ko tumwoherereza amafoto, ubundi akamuvurira mu rugo, yabona agize akabaraga tukamuzana hano. None ubwo twamuzanye hano kubera ko sinzi umuti yamuhaye mu ntuza, ubwo twamwohereje amafoto niyo yamuvuriyeho. None ubwo twamuzanye hano, hari n'indi miti ari kumuha. Nuko. Ese turaganira dute wa mugabo we, ndeba uri mu kazi? Turaganira, byose ndabifatikanye. Urabihuza. Kubera ko uyu nguyu nyimwitaho cyane, reka mbanze murwaneho imiti mikeya, hanyuma nongere nkomezanye n'uyu nguyu nawe tuganire. Baravuze ngo akuzaniye ngo Ntabwo sindamubaza byinshi. Hari utuntu ngo akuzaniye twagira ngo Madamu, nzanira ya magi turebe uko ameze. Ngaho. Mumufashe gatoya. Nari nabatumye, ubundi nari namusuzumye, maze kumusuzuma ndamuvura. Hari ibyo rero nari nabonye bidasobanutse, ndababwira nti bo banzanire amagi, nimara kuzana amagi hano ubwo mbona uko mubura ibiryo birimo byose bikamushiramo. Amagi y'icyo? Amagi y'inkoko. Inkoko isa amagi asanzwe? Asanzwe y'inkoko. Urabona uko muvura. Amara iki se? Uraza kukibona nawe mu kanya gato, nicyo ngiye nanjye kiraba hasi aho ngaho. Okay. Ubwo ukuntu biteye, hari abaje gushima hano ku ruhande rumwe, ku rundi ruhande hari abarwayi. Murabizi nabisabye, ndavuga ntese kuba kamera hari icyo bitwaye? Bati nta kibazo. Ntago nigeze mviyora amategeko mwa bantu mwe, mutavuga ngo wenda twafasha abantu barwaye tuza kuba kamera tutabibasabye. Murabizi tukihagera twavuze tuti ese ko kamera ziriho tufate amashusho? Bati nta kibazo. Rata hari ikibazo kuba turimo Nta kibazo. Ntacyo bitwaye. Uyu mupfandiki rero? Uyu ni murumuna wa mama. Ni murumuna wa mama. Akaba ari njye utuye hafi ye, bikaba ko ari ngombwa ko njye wamujeho. Murumuna wa mama w'umuntu, harya ubwo aba ari mama wacu, mama wacu sibyo? Ni mama wacu. Jya ufata igi rimwe rikozemo aha ngaha urirambike hariya, rikozemo aho ngaho urirambike hariya. Shyiraho. Igi ni ukwigengesera ryameneka. Amagi si uwayazanye se? Navuga cyane. Ni uwayazanye? Amagi ni njye wayazanye, nayo bantumye. Bagutumye guhitamo icyuma gutya kuri buri gi, tangira kwiringira. Ayamene. Hanyuma yitwa nde amazina ye? Mureke. Yitwa Mukarukundo Jeannette. Ndabona fata. Wabibonye se? Ibyo ni byo byamubaga mu nda rero. Iki? Wabirebye? Iki? Ibi ni byo byamubaga mu nda. Ndi kubona amaraso njye. Ni amaraso avanze n'amashyira. Buriya se? Wajya bamwe ngo biramurya ntibamenye ibyo ari byo. Yarabwana nzamukuramo aha ngaha ntamubazi. Mwe mumennye amagi? Amagi niyo yizaniye, niwe uyazanye. Niwe yizaniye ku giti cye? Eh. Nangahe buriya? Nane. Amagi ane? Yamanitse atatu rero ku giti, ku rya gatatu niyo avamo amaraso avanze n'amashyira. Buriya rero si inyama zo mu nda zaboze. Nta n'inkomoko yabyo bindi. Abo nibyo bari bamushyizemo, bamuteretsemo. Bivuze ko ubwo none se ubwo ni ukuba biri mu igi bikaba no mu nda ye? Buriya mbikuyemo ahubwo. Buriya biziye muri ririya gi. Niho mbikururiye. Amagi niwe wayizaniye we ku giti? Niwe uyazanye, niwe uyazanye. Njye kuko namaze kubibona, ndabona ibi ntabwo nabikora badahari. Kuko nta n'ubundi sinigeze kujya kuyigurira. Ndabona n'ubundi bagenda bagura amagi bayanzanye, baje nawe bamuzane muvure namwe mukingire. Cyane ko barambuye ngo bashobora no kureba umuntu wabahemukiye, wabaroze. None aho ngaho bari barabamenyereye ko abantu, ubundi abantu benshi bamenyereye ko umuntu aba yagiye kurogeshwa. Hirya no hino. Ariko abangaba ntabwo ari umuntu ugiye kubarogesha, abo ni umurozi nyir'ubwite, niwe ubaroga, niwe ubirogera. Uyu nguyu bamutwaye imisatsi ye, bamutwaye Kurogesha no no kwirogera ubwabo. Noneho n'umurozi nyir'ubwite niwe ubikora. Hano ni ibitendo buri gihe ni ibikorwa biteye ubwoba. Ariko se ubwo igikurikiraho ni iki? Igikurikiyeho, uyu nguyu ubu ngubu ibintu ndabirangije, urangiye kumuha imiti ikomeze, nzi no kumwereka n'uwo murozi we akeneye kuba yabona. Bikaba ibyo biteye amatsiko byo kumwereka, ubwo sibyo twaherahora. Ubundi kubona umuntu uguhemukira biba biteye amatsiko. Rata ubwo urumva guhita ubona umuntu ubahemukira atari byo twaheraho? Nibyo bikaze, kugira ngo tubone umuntu watugiriye umuntu gutya, nibyo byaba bikaze. Numva nanjye aribyo twaheraho rwose, tukareba uburyo. Ntacyo, reka mubereke, ntacyo uretse ko mpari, kanze mubereke, nta kibazo, kanze mubereke. Numva aribyo twaheraho kugira ngo turebe ese wa mugani umuntu. Bereke uyu nguyu wongera kubw'imbaraga mwampaye. Ndagira ngo uyu muntu agaragare imbere y'aba bantu bose mukoze isoni, bamaze iminsi babumbaza. Kandi noneho ntabwo ari umurozi si urogesha, ahubwo ni umurozi uroga ku giti cye, ntabwo ari umuntu uri mu kazi. Mwamubonye? Amubonye? Dore ni rutazihana muko wakugize gutya uri kureba, dore ni wa Amubonye? muturanyi. Hey! Niko mugabo, nkwice. Batabara inkuru. Nkwice. Ngo duturanye Nkwice. n'abantu, uzi ko bavuga ko ari umurozi tukabihakana koko? Uyu muntu mushaka None gisha? niwe. Uzamusubira? Uri kureba umukobwa. Yewe. Ndakubaza, uzamusubira uyu muntu? Genda muganga, ndakubona wowe n'uburozi bwawe bwose ndabutwara, wa mushenzi we wowe. Baramuvuze. Ndagufite kugira ngo ubu ngubu ndi kumwe nawe. Koko nibyo. Ntajya kibatwaye, ndamufite uyu nguyu. Yewe. Mwamubonye? Umuntu uzakira, dore uwakugize twamubonye. N'uyu nguyu. Icyo gukora ni iki rero? Icyo gukora, ubwo wamaze kumubona uyu muntu, ntimujye guhita mumubwira ibyanyu byose, kuko ubona nawe arabizi ko byabonetse, kandi ngiye kumwambura ibyo afite byose n'ingufu ze zose. Buriya nta bushobozi azongera kubona bwo kujya amurwara. Uyu muntu ngiye kumukingira mu kanya, umuhe n'imiti, hanyuma agende, nta kibazo, azahita akira, birarangiye. Hano hari abantu banjye nizaniye, ariko aba ngaba. Abo bantu? Umuhungu wawe. Umuhungu wanjye ndabakira mu rusengero, bajya banga mu izina rya Yesu, ngere mu izina ry'abakurambere bampaye imbaraga. Ibyo mu rusengero ntabyo muzi, ntukatubeshye. Oya, turarukunda cyane urusengero. Ni imyuka yanyu wenda. Ntabwo ari imyuka mibi, ariko ari imyuka myiza. Aba nabo ndabakiriye. Buriya yari yambwiye ati: "Nzaza nje kugushimira." Ubu ngubu nibyo nanjye ndamwakira n'iwanjye, uretse ko asanga ndi kubura abantu twari turavugana neza, mwambwira amagenzi n'ikimugenza. Muri icyo gisigaye. Nta kibazo kirimo, nibatubwire, kuko yari yambwiye ati: "Nje gushimira uriya mugabo yankoreye rwose." Nakubwira nti aba bantu, uyu mugabo yambwiye ko aje angendera, aje kunyira ku mwana, ariko akaba ari n'agashima nzaniye. Ubwo ni uko ngira ngo ampe ntakire imbere yanyu, nta kibazo, kuko ibyo nakoze nabikoze imbere yanyu, ntabwo najya kwakira nihishe. Naba ari agafaranga, ubwo twe ntiturya, twari duhari, byabaye duhari. Niba Rwose. Mfasha, mfasha. Uyu mugabo ni urabona ukuntu ayatanga anahagurutse. Harimo 500,000. Oya se. Yose se? Ni yose. Ku buryo ubu nta kintu koko ntangire gusabiriza bya bindi, ubu koko nta kuntu ndi buze kugenda. N'akadorari se? Ngaho. Nabo kariho. Ngaho da, ako kadorari nitwe tukajyana. Kariho. Murakoze cyane, murakoze, murakoze. Amafaranga. Niko. Yewe, mbona amafaranga ngatitira. Reka da, oya, ntajya muzehe. Buriya rero uri inyangamugayo, ibintu nkoreye abantu bajya babikora ni bake cyane. Ubundi abanyarwanda kuvura bwakora telefone. Oya se. Ariko buriya Biterwa n'uwari. Ubwo rero nagiye amaze kwikuraho, hari igihe asanga naramutse nabi, gakoresha imbaraga za muganga, ku buryo ashobora gushiduka ntanamwangije. Ibyo aba ari ukwihanira. Nyine oya, ndahengeka, ntabwo nihanira cyane ngo Ni akanyafu. Ni akanyafu. Ngo mwiture nabi. Okay. Mama w'umwana akomera aho. Ari aho. Kado, urakoze sha. Uyu munsi wa Yabuze akanya, hari akabazo yagize n'aba yaje, ariko azaza, ntabwo ndetse ducitse ahangaha. Ntahaguruke turebe, ntihaguruka. Hagarara utya turebe, zamura akaguru kamwe gutya turebe. Ibintu byo nakamuzamuje hanze. Yabikoze? Eh. Nzakadakara kagira Mu turebe. icupa biba bitewe. Yampaye. Kata agategesha umuhungu wanjye rwose, yicarire. Ubu ndi mu bitahira rero. Uri muri tahira. Kuko aba ngaba barambwira bati byabaye, komeje ndakurikirana, hamagara mumeze mute, ati tumeze neza abandi. Aba nabo nta kibazo cyabo, ngubu ngiye kumuha umuti wo kumukingira, bitare nta kibazo. Aba nabo rero buriya buramubonye ko ibintu byose birangiye, nta gisigaye, nawe ngiye kuba Ntabwo arabyuka, ni nk'ubushize ukuye yari ameze. Oya, ntabwo ariko yamaze kubera amaze iminsi muvurira mu rugo, ntirazi, ntibashobora no kuvuga. Ubu ngubu aravuga buhoro, nta kibazo. Dusoza rero, twagiye ku bijyanye n'abandi bantu. Abantu njya mbwira abantu nti kuki mubwira ngo mbajyane kwa muganga nta kantu mumpa? Ubwo rero Ariko ujya bugiye uburyo wazanamo n'ingufu bikoresha kugira ngo bakwishyuye. Ndavuga nti ese oya, hari ukuntu umuntu akubwira ati nyaranja wowe ukabyara we, mujyane kwa runaka, cyangwa se birirwa bahamagara buri munsi. Ese ubu nzajya nkora gutya nyine, yewe ndi Yesu? N'ibyo, ariko gufasha bibaho. Eh? Gufasha bibaho rwose. Wese ko mbonye bakwishyura. Ariko nanjye ndafashe mbere y'igihe, nawe nyine niwanyurwa bazakwishyura. Iyo umuntu anyuzwe araguhemba. Abantu mudukurikiye mwebwe, ari mwebwe mwabivamo. Okay, dusoza rero. Dusoza rero nagira ngo Iyoborera abantu kugira ngo batazajya bajya Kaniyoborera abantu guca rero banjye bankunda, abantu mukunda ibiganiro bya Mbonyeramihigo n'ubuvuzi bwa Mbonyeramihigo, kugira ngo mbagire ikintu mbisabira gikomeye cyane. Ngiye gukora ibintu byinshi nkora bitandukanye. Hari abantu bajya bampemukira cyane, bampamagara kuri telefone kandi nagombye kuba ndi kwakira abandi bantu. Umuntu umwe ngo yibwe igare, kamwe ngo yibwe telefone, kamwe ngo yibwe televiziyo. Muvandimwe rwose, ntukajye ugura kuri telefone yanjye. Si igikoresho se? Kumbwira ngo bakwiburanduye ibishyimbo mu murima. Si igikore Ni igikoresho? Si ibiryo se? Ni ibiryo nyine, ariko reka mbanze nkubwire. Njye umuti wanjye nkoresha uwo wampenze. Ni ukuvuga ngo byibura ntangira kugaruza ugura kuri miliyoni 2 gusubiza hejuru. Jesus. Kubera ko nishyuza 500,000. Umuntu wibwa 100,000? Ntacyo twana, ntabwo namwishyuza ngahe, ntibyakunda, ntabwo ntibyakunda rwose. Kuri umuntu ahamagara ngo yibwe telefone, ibyo ngibyo bari kumpemukira. Kandi yagiye mbona bari kwakira abantu. Ubundi jyewe mvura ibintu byinshi bitandukanye, ariko kugaruza ibyibwe ndabikora, kuvura uburozi bw'ubutamikano ndabikora, ubutumano, gutanga umuti kugira ngo ucuruze, gutanga umuti kugira ngo utsinde urubanza rwaraniranye. Abangaba bashaka amaviza bajya mu mahanga cyangwa badepoje bikanga, ndabafasha. Umugore n'umugabo mu rugo baryana batabizi, baba bafite impamvu yabibateye, ndabahuza bagakundana cyane, nta kibazo. Umukobwa wabuze umugabo arangana nkamufasha. Umuntu wese wumva atisobanukiwe neza araza tukagira inama nkamufasha. Akisobanukirwa. Akisobanukirwa. Mvura rero ibintu byinshi bitandukanye. Sinisobanukiwe. Wowe urisobanukiwe, cyangwa se nawe tuzabwira undi munsi. Yego. Kuko utisobanukiwe nta nubwo abimenya. Ntabyo amenya. Utisobanukiwe ntabyo abazi. Wabimenya gute se? Kuba umeze nk'umuntu uhora yasinze. Ubwo ari nk'ukuntu ukora ibintu byawe byose bikanga, wajya ku kazi abantu bakwanga, abo umushahara wahembwe ntumenya aho wagiye, ubwo ni inyatsi. Uraza tukareba impamvu y'itara, niba ari mu muryango cyangwa se niba ari iyahe, tukabikuvura. Ni ukuvuga ngo nkora ibintu byinshi bitandukanye, ntabwo nabirandura bishobore. Dusoza, abantu ugiye bari kunyuraho, nanjye urumva mba ndi imihanda, abantu barabizi, kugira ngo bajye bakwigereraho batanyuze. Ibindi baravuga ngo telefone nicyo zitumariye, njye ni ukuntu areshyaga amikoro yanjye, ubwo nigendere. Thank you so much abo twabanaga hano kuri Five Guys TV. Njye nitwa Junior, murabizi simbura impambira. Ubusohotse kuri uyu mugabo, ibyo twaganiraga byose mwabibonye. Ni nabemereye ngo part two. Abantu mujya mumbwira mutarike se ko twabonye umuntu bamuvura, ese yaje gukira bigenda bite? Ubwo part two y'uyu mukecuru nayo ndayibemereye. Ndabashimiye cyane.